Mu gihe u Rwanda n'isi muri rusange bihangayikishijwe no guhangana n'icyorezo cya COVID-19 cyibasiye isi, u Rwanda rwasabye abaturage bose kuguma mu ngo zabo keretse abasaba cyangwa batanga serivisi z'ingenzi nk'ubuvuzi, guhaha ndetse n'ibindi. Aba ni bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Kiyanja mu kagari ka Gasabo mu murenge wa Gahanga, bavuga ko bashyamiranye na gitifu wabo bikagera n'aho bakubita abasanze hanze. Uyu ni Dusabe Emmanuel ndetse n'umufasha we badusobanurira uko byagenze. Madamu Wadusabe Emmanuel avuga yuko ubuyobozi bwabasuye ndetse bakajya kuri polisi, ikaba icyangombwa kibajyana ku bitaro bya Kacyiru kwisuzumisha ndetse bakavurwa. Tugeze hano mu rugo tugiye kubona nari maze gushyushya amazi ngo mukande mbona umukuru w'umudugudu araje biguma. Biguma hageze rero atubwira ko gitifu ari umuhamagaye ngo aze ngo arebe uko tumeze. Umuyobozi yahageze nyine atubaza uko bimeze bigenze, nyine tumubwira uko bigenze. Arangije ati se abantu bagiye kwicwa n'inzara, noneho n'abayobozi bajya bahindukira babasonge no muri iyi nzara. Umukuru w'umudugudu rero ahita yitahira nyine mu gitondo, nibwo nabyutse njya kuri polisi. Bari banyandikiye igipapuro ngo giti uwamukubise amujyane Kacyiru ajye kumucisha mu cyuma. Uyu ariko we yemeza ko bakubiswe bari mu kabari nk'uko abisobanura. Iyo gitifu yadusanze ahantu cyari turi gusoma agacupa, yinjiye mu kwihingira tuganiriza gusoma agacupa nitahira, ariko yaje yinjiye mu kabari akubita uyu muruko yabyimbye. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa yemeza koko byabaye aba baturage bakubiswe n'irondo ry'umwuga ubwo basangwaga mu kabari, ariko biturutse kuko baba barashatse kurwanya irondo ry'umwuga bigatuma naryo ryitabara. Ntabwo dufite n'isoni yo gukubita abantu kuko byagenze twagiye tumaze igihe, urabizi turi mu bukangurambaga bwo gusaba abaturage ngo bagume mu rugo iwabo. Yego, kubera iki kibazo urabizi uburyo cyandura n'uruhererekane rw'abantu kugenda urujya n'uruza. Hanyuma rero nimugoroba twageze ahantu mu kabari hitwa kwa bahimba ngo ni kwa Kagofero, nyiraho sinibuka izina rye neza. Abantu bari barimo bashaka kurwanya irondo mu rwego rwo kwitabara nk'uko byagenze. Ibi bibaye mu gihe Leta y'u Rwanda idahwema gushishikariza abaturage kuguma mu ngo zabo bita ku isuku ndetse bitwararika kuko ari cyo cyose cyatuma handura cyangwa hakwirakwizwa iki cyorezo cya COVID-19 kibasiye isi muri rusange. Jean François Regis Ndayisenga, BTN i Kigali. Nyuma yaho mu bikorwa byinshi byahagaritswe bitagomba gukorwa bikurikije amabwiriza yatanzwe na Minisitiri w'Intebe muri uku kwezi, bamwe mu baturage batandukanye urasanga hari ahantu bagera bakavuga ko ngo ari ibikorwa bikorwa, bakibaza niba hari ababyemerewe bikabayobera. Urugero ni umuhanda uri kubakwa ahazwi nka Rwampara, ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Iyo uhanyuze usanga abantu barimo bakora, abafundi ndetse n'abayede, kwibaza kuri ibi bikorwa bibujijwe niba bo bitabareba bikakuyobera. Kuri ibi bibazo twifuje kumenya ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge bivugaho, maze Bwana Ngabonziza Emmy, umuyobozi nshingwabikorwa w'aka karere ku murongo wa telefone, adutangariza ko ngo ikibazo ari uko amazi yabuze muri aka gace, kandi ngo aya mabwiriza kugira ngo agerweho nuko abantu baba bafite amazi, kuko isuku ariyo ngombwa kandi ikaba itagerwaho n'amazi, bityo ngo hari amatiyo y'amazi yacike muri kano gace, biba ngombwa ko umuhanda ukomeza gukorwa kugira ngo abungwabungwe neza. Nagira ngo mbabwire ko koko icyo gikorwa cyo kubaka
uriya muhanda kirimo kikorwa n'ubuyobozi ariko birakorwa mu buryo bwubahirije amabwiriza mbere na mbere kugira ngo bibe byemewe kuba bikorwa nuko byabanje gutekerezwaho kandi inzego zitandukanye zikorana zibanza kubyigaho kandi bikorwa mu buryo bwubahirije amabwiriza cyangwa se ingamba zashyizweho kugira ngo tubanze kwirinda corona tubashe kwirinda coronavirus muri byo impamvu yabiteye ahanini yari ikibazo cy'uko mu bikorwa ry'uriya muhanda amatiyo y'amazi yari yacitse kandi bigusaba yuko agomba kubakwa agakorwa ko muzi neza yuko mu ntambara turwana bisaba ko tugomba gushyira isuku ku ruhembe nicyo kintu cya mbere niyo umuti wa mbere udufasha kugira ngo twirinde iyi coronavirus abaturage rero bari bavuze amazi ayo matiyo agomba gukorwa kandi kugira ngo akorwe byagomba gukorwa bitabangamiranye cyangwa se bitagongana n'ikorwa ry'umuhanda ibyo bikorwa rero byo kuba kuri ya muhanda byabaye ngombwa ko bitangwa uburenganzira ko bikomeza ariko mu kubikora nanone hagakoreshwa bwa buryo bwo kwirinda haba gukoresha amamaske ariko iki ni igikomeye cyane hagabanyutse imibare y'abakozi bagombaga kuba barimo bakoramo ahubwo hashyirwa imbaraga mu gukoresha amamashini kuko ariyo menshi arimo hari akandi akora akazi kenshi kagagombye kuba gakorwa n'abakozi basanzwe rwose umurongo watanzwe mu buryo bufatika nuko nta bikorwa bijyanye n'ubwubatsi byemerewe kuko ibikorwa bindi bijyanye n'ubwubatsi byose byadushyira muri ka kaga ko guhuza abantu benshi cyarimwe ariko igikorwa nka kiriya cyari cyemejwe cyangwa se byabaye ngombwa yuko gikomeza kugira ngo turengere abaturage mu buryo bubiri dukomeza tubafashe mu kubarengera dushyiraho ingamba nk'izo ngizo zo gukoresha amamashini tugabanya umubare w'abakozi hakoramo bakeya kandi n'abakozi barimo birinze ariko nanone bikorwa mu nyungu z'abaturage kuko iyo haba hatari amazi ngo babashe kuba babona amazi yo gukoresha mu isuku umunsi ku wundi byadukururira akaga ko kugira isuku nkeya haba coronavirus n'izindi ndwara zitandukanye zishobora guturuka ku mwanda zikaba zatera ikibazo ni muri uru rwego birimo bikorwa yakomeje asaba abandi baturage batandukanye cyangwa se ibindi bikorwa by'ubwubatsi kuba babikora rwihishwa ko bitemewe avuga ko ibi biri gukorwa muri aka gace bizwi kandi ko biri gukorwa mu buryo butabangamiye aya mabwiriza Celestin Ntayirusha amaboko BTN TV i Kigali.